noneho mutambwa papa te hari umpasteri nambonye numva ndamukunze nyereka kuri YouTube bandamubonye nkurikira ibyigisho ndafashwa cyane ngira ngo urabona ukuntu anezerewe guhura namwe iyo atabonye abantu bazirera neza bashobora kugwa mu mitego ibiri umutego wa mbere urabona nk'uyu mwana azi gusoma okay ikintu cya mbere wagombye kumwigisha ya murakoze ikintu umukundira nyine ikintu namwigiyeho avuga ibintu byumvikana kandi muri iki gihe nyine ikinyarwanda gisigaye kigora abantu ugasanga bavuze ikinyarwanda tukaba ikintu kinyarwanda nicyo gihe ariko we aravuga ukabyumva kandi ukabona avuze atuje atavuye ahantu ariko ukumva ibintu abyumvise neza mbese utahanye meseji kuri wowe hari meseji utahanye Pasi ndabona mumeze nk'abatunguwe n'ubwa mbere mubyumvise mutunguwe n'iki kujya yewe ari umuntu mukuru bimbwiye nabyumva kuko ari ukumva n'umwana w'imyaka 8 ariko jyewe ibyo wende reka mubwire iyo secret ibanga ryabyo je kuva kera wahuye nazo uri kuzamuka mbese uri mu ijambo ry'Imana umubwiriza abatumwa iki ni ikibazo cyiza nuko nkibajijwe n'umwana ariko ngo ikaze mu izina rya Yesu Kristo ndagushimiye cyane wafunga iki kiganiro ndakwizeza ko ugiye kuryoherwa ko abakozi b'Imana turi kumwe n'abantu rwose Imana yahamagaye muri iki gihe kugira ngo batugezeho ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo n'ubwa mbere tubonye bari kumwe muraza kumenya impamvu bari kumwe hanyuma reka mbahe ikaze mwese aho muri mu bihugu bitandukanye dukunda kubana na mushumba wacu Pastor Antoine Rutayisire ariko uyu munsi noneho ntabwo bisanzwe Pastor mbahe ikaze mu kiganiro na none murakoze yego hanyuma mbere ko dutangira tunakira ndi muvuga butumwe turi kumwe reka pastor abanza dusengera imana hanyuma dutangira ikiganiro turagushimye amana yacu ijambo ryawe ratubwira ngo mubyo dukora byose tujye tukikoreza urugendo rwacu zarusohoza kandi waratubwiye ngo umwuka wera naza ni uzatuyobora mu byo dukora byose kare imbaraga z'umwuka wera zigaragara muri iki kiganiro kugira ngo kizabe cyo kugira umumaro kizabe cyo kungura kizabe cyo kubaka ubwami bwawe kizabe cyo guhesha izina ryawe icyubahiro no guhesha umugisha ubwoko bwawe shyira amagambo yawe mu kanwa kacu kugira ngo ibyo tuvuga byose bibe byo kugira umumaro abantu bawe mu izina rya mwami wacu Yesu Kristo amen Amen. Ikaze mwese mwese kandi nizera ko mumeze neza aho muri hirya no hino. Pastor nongiye kuba ikaze ntabwo muri bashyashya kuri Sinai dukunze kuganira mu biganiro bitandukanye ariko kubera ko icyari gishyashya nongiye kuba ikaze mu izina rya Yesu. Yego, gitubwira uti ntabwo abantu bose baba bazi abantu niyo mpamvu wenda murongera mwibwira abantu baba babiri cyangwa batatu baje bashyashya bamenye umushumba tujye kuganira. Je ni twa Pastor Antoine Rutayisire nyobora itorero anglikane ry'u Rwanda paruwasi ya Remera
aho wita ku giporoso. Yego. Hanyuma iruhande rw'umushumba turi kumwe n'undi mukozi w'Imana ukiri muto cyane utangiye kumwenyura. Benie, umeze neza? Meze neza. Uranezerewe? Ndi kubibona pe. Hanyuma ugiye kwibwira aba bantu benshi cyane badukurikiye ikiganiro, umuntu utakuzi wamwibwira gute? Ndakoresha presentation, navuga ko ari mu SMEzi. Hanyuma wongere nyine volume nk'umuntu wakuze. Cyane, ni ngombwa. Ndabaramukije mwese aho muri mwese yose aho mutuye mwese. Abakunda gukurikira SINAI TV, nitwa Igwa Benie Christella, ndi umunyarwandakazi. Ntuye mu mujyi wa Kigali, nsengera muri ADEPR Nyarugenge, mu ishuri ry'abana ryo ku cyumweru, niga muri groupe Scolel apakope mu mwaka wa gatatu, mfite imyaka 8. Papa yitwa Singira nkaba Bonfas, mama akitwa Mbashimana Jean d'Arc. Imana ibahe umugisha, ndi muvuga ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Tukiri aho ngaho rero, uri kumwe n'umushumba wamubonye? Yego. N'ubwa mbere uhuye nawe? Yego, ariko najyaga mubona kuri YouTube ari kwigisha. N'ubwa mbere uhuye nawe? Uriyumva gute tukiri aho? Meze neza, biranshimishije kuko mpuye n'abarorumoda bose banjye asigaye mu rorumoda umwe. Ubundi ndishimye cyane. Uribuka umunsi wa mbere ubona Pst RUTAYISIRE? Yego, hari kuri YouTube. Narabwiye nyine kwa kundi ubona abantu kuri YouTube, ndavuga ati papa hari akantu nyine abantu bapostinga cyane, ubona sitati ariho icyigisho cye. Noneho mpita mbwira papa ati hari umupasiteri nambonye, numva ndamukunze, nyereka kuri YouTube. Mba ndamubonye nkurikira ibyigisho, ndafashwa cyane. Hanyuma umaze gufashwa rero, byakujemo gute ko wumva ushaka guhura nawe Benie? Kubera ko nabonye ari umupasiteri mwiza, noneho we yanageze ku nzozi nshaka kugeraho. Navuze ati uyu muntu yanyungura byinshi, ndavuga ati agomba kuba ari umudo wanjye. Wari wizeye ko uzahura nawe? Yego. Wari ufite icyizere? Yego. Pastor, uyu mwana rero yitwa Benie Christella nk'uko akutubwiye, yanyingize inshuro nyinshi ati mbabarira uzampuze n'umushumba wanjye, ndamukunda nkunda kumwigiraho byinshi, ngira ngo urabona ukuntu anezerewe guhura namwe, ngira ngo aranezerewe cyane cyane akigera hano, wenda nuko mutabaje kubona, wabonaga byamurenze mu by'ukuri. Hanyuma Pastor, n'ubwa mbere mumubonye, mwari musanzwe mumuzi, mwigeze mumubona cyangwa wenda nibwo mubonye bwa mbere? Oya, njyewe singiye kubeshya, nibwo mubonye bwa mbere. Ariko ubwo mubonye bwa mbere ubwo nzamubona n'ubundi, kubera ko burya buri kintu cyose kigira aho gitangirira. Yego. Ni umwana wakunze kugaragaza impano yo kubwiriza, mukanya araza tubwira ijambo rito yaduteguriye. Abana nk'aba ngaba iyo bagenda bagaragaza impano yabo nk'iyi ngiyi, Pastor, mubona bitanga ikihe cyizere ku murimo w'Imana w'ejo n'ejo bundi hazaza? Ubundi iteka ryose ahubwo kibari nka defi, kuko tubona muri Bibiliya abana batangiye ari batoya. Yohana Umubatiza yuzuye umwuka ari mu nda. Samweli yatangiye kumva ijwi ry'Imana ari mutoya. Ikibazo kiba kirimo ni hagati yo gukura k'umuhamagaro we n'abantu bahari. Urabona nka Samweli yarerewe mu rusengero hari Eli w'umutambyi mukuru, ubona ntacyo yari atwaye, ariko abari bamwungirije ba Hofuni na ba Finehasi bashobora kuba uriya mwana wari umeraga igisitaza gikomeye cyane. Rero abana nk'aba ngaba, wenda nabibwira ababyeyi n'abandi babyumva, hari abana bazamukana impano. Iyo atabonye abantu bazirera neza, bashobora kugwa mu mitego ibiri. Umutego wa mbere ni umutego w'ubwibone. Ukiri mutoya ukumva nta wagira icyo akwigisha kuko watangiye uri muto. Waguye muri uwo ngowo rwose ubwo wagize ibyago bikomeye cyane, kuko burya ni naho umutego Satani akoresha cyane, wo kuza akagukomera amashyi akakumvisha ko nyine uri indashyikirwa, ko natwe tungana dutya. Uwo mutego uradufata,
niyo mpamvu ubona abantu bazamuka bageze ahantu ukabona baragwingiye cyangwa ukabona bakoze ibindi bintu bibi. Undi mutego ushobora kubamo ni uguhura n'abakozi b'Imana b'ibiwani bakamuhemukira. Icyo gihe nabyo bibyara umuzi wo gusharira kumva ko ibyo rero bivuga ngo ubwo ababyeyi bafite umurimo ukomeye cyane wo kumuragira. Kumuragira ariko n'abandi n'abakuru buriyerega ikibazo tugira nuko n'abakuru ushobora kubona kandi nk'aka kavuga ubutumwa kariya ukavuga ubutumwa se kize kabyize uretse ibintu kigira. Aho kugira ngo ubone yuko afite umuhamagaro umwiteho umushyigikire urumva nabo barora umbodo bavuga ashobora no kunshaka kambura hasi igihe njya kwita akantu k'akana nk'aka ngaka none ugasanga byamukomerekeje byamubabaje noneho agatangira agenda azana utwo dukomere two mu murimo w'Imana kandi akiri muto uretse ko twa nakura azahura natwe ariko muzatumurinda akiri muto yo guhura natwe. Yego ngira ngo niyahuye nabo yifuza guhura nabo ni kimwe mu bintu bizamura muri we ko icyo atekereza kugeraho burya bishoboka kugira ngo yumve ko ibintu byose atari ngombwa ko bishoboka cyane cyane nkiyahuye n'umushumba nkawe cyangwa nabandi bakagira inama bamugira birafasha. Hanyuma Benie umushumba rero muri kumwe afite amatsiko yo kumva ijambo ry'Imana waduteguriye nk'umuvuga butumwa hanyuma niho ari buze guhera kugira inama nk'umwana mutoya sibyo? Yego hari ijambo waduteguriye. Yego rirahari. Urabona ukuntu umushumba afite amatsiko yo kumva. Yego. Ikaze cyane rero. Murakoze. Turasoma muri Yohana 3:16. Yohana 3:16 aravuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Amen. Intego y'ijambo ni urukundo rw'Imana. Buriya urukundo ni ikintu gikomeye kuko iyo ufite urukundo ibintu byose ubikora neza. Abantu benshi muri iki gihe tugezemo bakunda bafite icyo bashaka kugeraho. Ndamukunda azankiza imodoka, ndamukunda azanyubakira inzu, ndamukunda mbese ugasanga harimo ibintu uramukunda ariko ntumukunda urashaka ko azagufasha. Banza umukunde bwa mbere umusabe ubufasha cyangwa umusabe uzagenda umukunda uko ushoboye. Apana gukunda udakunda ushaka ikintu. Buriya urukundo ngiye kuvuga ku bintu bike biranga abantu bagira urukundo. Icya mbere kiranga abantu bagira urukundo barihangana. Kwihangana bituma ukomeza gukunda umuntu. Hari babandi bakunda ukavuga ati nuko ariko se tuzashwana ugasanga yakora ikosa ritoya bakaba barashwanye ariko urukundo rurihangana. Cya kabiri urukundo ruratanga. Iyo ufite urukundo uratanga pe. Hari ikintu nigeze kuvuga muri iyi minsi kari kumfasha cyane. Hari ibintu utatiza pe. Nk'ubu umuntu akubwiye ngo utize umwana wawe ntabwo wabikora. Ntiwabikora. Ariko kubera urukundo Imana idukunda iyo yarifashe itanga umwana wayo w'ikinege umwe gusa iramutanga. Ariko mu bintu abantu bakora rwose ntibatiza abana. Watiza icupa, watiza intebe nka zino, watiza nka kamera, watiza bible. Ariko ikintu cyitwa umwana ntabwo ushobora. Papa iyo nagiye gusura abantu nyine nkavuga ati ndaza kurara ariko ndataha. Niba twaranagiye kuwa mbere nzagaruka nko ku cyumweru gitaha abahamagara wa mwana we watashye bavuga ati yangane kuwa kabiri mpaka ku cyumweru ntashye nanatangumva yo kumpamagara. Uri kumva
abantu bagira urukundo pe byo ndabyemera ariko nta muntu wagira urukundo rwo gutanga umwana ndabasaba kugira ngo mukundane uko ntugakunde ngo umukire mugenzi wawe ngo niwe muri ku rwego hari n'igihe ubona umuntu ukanga kumukora ngo ni ukubera ko umutanganya ubushobozi abari hasi abakuruta aburuta n'abo mungana bose ugomba kububaha uko bari nakire neza ijambo ry'Imana akadusenge Mana turagushimiye ko waturinze tugushimiye imbaraga zawe tugushimiye urukundo rwawe tugushimiye ko turinda amanywa n'ijoro rero twumvise ijambo ryawe uduhe gukomera uduhe imbaraga kugira ngo wa munsi tuzakubona tuzagende turamahoro ndagusenze kugira ngo ibyo turi buvuge ibyo turi bukore bane natwe muri byose mu izina rya Yesu Kristo amen amen ijambo ry'Imana ku myaka 8 pastor nuko nguko nuko ashoboye binyibukije mu bihe byashize wenda n'ubu ngubu bafite hari ukuntu byagiye bibaho ababyeyi umwana yagira nk'impano agaragaza idasanzwe yaba kubwiza cyangwa n'izindi ababyeyi kubera kutabyumva bagasa naho bamubwira bati have urashyanuka ceceka ibintu zanye ni ibiki ibintu nk'ibyo bibaye mu muryango mu byukuri byangiza icy'umwana nk'uko ngo ahubwira ngo umureke impano yigaragare bo ubundi icyo ni nacyo kibazo ababyeyi bagira mu bintu byose uyu mwana atangiye kugaragaza impano z'ubundi kintu dushobora gukora niba ari umwana ukunda kuririmba hari igihe umwana nk'uyu nguyu ashobora kuvuka akabona akunda kuririmba kandi ibyo we urumva uzabasa gihobe ugasanga baramubujije undi akaba akunda gukina umupira warwo ngumva ngo gukina umupira byagutunga umwana wenda tuvuge cyane cyane nk'abafite ababyeyi bize b'abadogiteri baba bafite za masters n'abandi bafite iki ati urandeba jyewe nabyaye sagihobe urandeba jyewe nabyaye umuntu waho wirirwa hariya mu kibuga akibona nkaho yabasebye mu bandi iyi akabibona doho ngo wagugira ngo abone impano y'umwana we nk'iy'umwana we wagatangira kuyibona mu maso ye akayipfobya akayigaya akayisuzugura kuko hari ibyo umushakira rero nyira ngo umuhamagaro wacu nk'ababyeyi tegari yose no kubaza Imana uriya hari amagambo nyankunda cyane umugabo witwa Manoa se wa Samusoni umugore yarumbwiye ati marayika yaje arambwira ngo hari umwana tugiye kubyara ariko n'umwana udasanzwe ngo hari ibyo ngomba kureka kurya n'ibyo kandi bari baratinze gusama abantu baravuga tumva reka tubwire Imana yongere yohereze marayika ngo aza dusobanurire neza uko tuzarera uyu mwana ikiro nicyo ngira ngo buri mubyeyi wese yagombye kuvuga toke uyu mwana utangiye kuvuga ubutumwa ngana gutya akajya yibaza ikibazo ngo ariko uyu mwana azaba iki uyu mwana Imana imuhamagariye kuba iki kandi sino ufite impano nk'iyi n'undi mwana wese ubundi umugore wese yatwite yagombye gutangira kwibaza icyo kibazo umwana iyo yavutse twatangiye twagombye kwibaza icyo kibazo none iyo impano zitangiye kugaragara wagombye kuzigaburira ukazuhira ukamutera umwete ukamushakira uburyo impano ye mbese ikura urabona nk'uyu mwana azi gusoma ikintu cya mbere wagombye kumwigisha ntabwo ari gufata umurongo umwe wo muri Yohana ni ugusoma inkuru zo muri Bibiliya akayimenyereza kuko n'ubu niba afite imyaka 8 ubu ngubu njya mbwira abana bamwe hano bavuga ati pastor ati dufite imyaka nk'iyawe turambikeho ibiganza tuzabe dufite inshuro ebyiri z'umwuka kuriho ahubwo nti rero uyu mwuka ntugira inzira y'ubusamo niba ushaka kubwiriza ubutumwa ugomba kumenya Bibiliya ntumenye ibice bimwe ngo ari abantu babwiriza ugasanga iteka ryose afite imirongo imwe yo muri Bibiliya abwiriza oya mumenyereze nk'uyu nguyu ubwazi gusoma hari ibyo azasoma ntabyumve kuba umubwiye uti soma igitabo cy'abarewi azasoma yumve imikara yakabayonga yumve ibyo bintu ntabyumve ariko buriya ibyo utumvise uyu munsi uko ugenda ukura uzanamenya nibura ko bibaho ariko uzakuramo ibyo wumvise uko ugenda uyisoma nk'ubu ugiye umaze kuyisoma inshuro zirenze 40 hari abantu ubwira ngo niba ushaka dubure yanjye yaranje iyo uzangana nanjye uzaba wisomye inshuro 80 ukube kabiri mbese kube kabiri ariko nk'uyu nguyu ufite imyaka 8 ashatse yazaba agejeje no kuri 200 kuko aracyafite umwanya aracyafite igihe icya kabiri mumenyereze gukunda Yesu bitari iby'amagambo ko biroroshye cyane kuvuga Yesu
kuko burya Yesu n'umwana ungana nk'uyu nguyu rero azi ubungu ko yamenye kunshaka. Ntabwo biguye gushaka Yesu nk'uko yanshatse akaza hano byoroshye nko kwimenyereza kugendana na Yesu. Kajya amenye ngo aho ndi hose Yesu arandeba, turavugana, turaganira, kuko buriya Yesu twabonye niwe tubwira abandi, ntabwo ari Yesu twiga mu ishuri. Ibyo rero nabyo kubibwira umwana nk'uyu ntibikomeye, kumbwira ngo nta kibazo, si ngombwa ko umubonesha amaso, wejya ujya wumva Yesu ahari, umuhamagare, umuganirize, niwicura, umubwire, umusuhuze. Ni kimwe no gukorana n'Umwuka Wera. Nabyo hari abantu babwira ngo Umwuka Wera ngo umwana nk'uyu ngo ntiyabyumva, nkabona ariko Yohana we yamwuzu yari mu nda ataravuka. Rero n'uyu nguyu ushobora kumubwira utari iby'Umwuka Wera, ntuzahangayikire kuvuga mu ndimi n'iki, wowe gusa menya ko Umwuka Wera ahari, ujye uvugana nawe n'ujya kubwiriza ubutumwa uvuge utumva. Rero Umwuka Wera njyewe ngiye kubwiriza, wowe wemeza abantu ibyaha. Natangira kwimenyereza angana gutya, akimenyereza Bibiliya, akamenyera kugendana n'Umwuka, akimenyereza ibya Yesu, akimenyereza no gukorana n'abandi, azava mu mukozi w'Imana. Pastor, nubwambi wenda ndabyerekeza kubijyanye no kuvuga ubutumwa bwiza bw'ijambo ry'Imana, kubera ko ariho muzi, ntabwo nababaza ibya filime cyangwa byo kuririmba. Bwaba ari ubwa mbere muhuye n'umwana nk'uyu nguyu ufite impano idasanzwe, wenda itunguranye ubwereranyije n'imyaka ye? Oya, ariko hari n'abandi nagiye mpura nabo bakiri batoya n'abandi bagiye bazamuka, barahari. Bigaragaza iki? Akenshi biba ndabyita gute, mu ijambo ry'Imana abenshi tumenyereye ko abantu bavuga ijambo ry'Imana ari abantu bafite imyaka mikuru, ari abantu baba barabyize, bagize bate. Iyo umwana imuhagurukije umwana mutoya nk'uko Imana ikamuhagurutsa, biba bisobanura iki mu bwami bw'Imana, Pastor? Ubundi Bibiliya yaratubwira ngo turi abantu Imana yaremye, ituremeye imirimo myiza yiteguriye kera ngo tuyigenderemo muri Kristo Yesu. Ariko abantu bamwe na Pawulo yabyanditse ngo ibyaha byamwe bigaragara kare, ariko n'impano zamwe zigaragara kare. Tongo ko ibyaha byamwe bigaragara kare, niko n'impano zamwe zigaragara kare. So hari abantu impano ze zigira gutya zikagaragara, ukabona umwana nk'uyu nguyu afata gitara akayicura ngo kibaza niba ari umwana mutoya. Ukabona umwana wenda ungana gutya iyo afashe umupira awushyira ku kirenge ukagira ngo yaravukanye. Tongo impano burya ziba zihari. Hariho n'abana niyo yiga muri primaire ubona abandika imibare ku kibaho, ukabona ahisa yifata akamenya gufata mu mutwe wenda nk'ibisigo. Dongo bikubwira ngo n'ubundi uri impano zose ziba zihari, ahubwo nuko hari izo twitaho. Urumva nk'uyu nguyu iyo abwirije ubutumwa abantu bumva ari bidasanzwe, nkabwira ntoya, ahubwo impano zidasanzwe zirahari mu buryo bwose. Zirahari mu bana b'imibare, zirahari mu bana ba siyanse, zirahari mu bana baririmba, zirahari mu bana bakina, zirahari no mu bana bavuga ubutumwa nkaho ngaho. Ahubwo icyo twagombye kuvuga kwitaho ni ukuvuga ngo ke nubona impano nk'irimo kuzamuka tuyikorera iki, uretse kuyireka gusa ukavuga ngo buriya arayifite? Oya, ushaka kuyirera tangira kumumenyereza bya bindi bizatuma ikura. Nibyo namubwiraga, niba nkuba ari ababyeyi be bambwira tumva Benie, tugiye kujya tugutoza kuba disipuline, kuba buri muntu uzakorera Imana agomba kugira disipuline. Ukagira disipuline yo gusenga, ukagira disipuline yo gusoma Bibiliya, ukagira disipuline mbese ukaba umuntu ufite umurongo. Nawe hari igihe abantu bamubona gusa nk'igitangaza kiri hariya, ntamenye ko aka n'akana gatoya. Ntabwo waraba igitangaza, aka n'akana gatoya, kandi uko tumubona niko na Satani amubona. Bikubwira ngo ugomba kumucungira hafi, ukamurinda kuko burya ni ibintu singiye kubitindaho cyane, ariko ni ibintu bisaba imbaraga nyinshi. Yego, ntabwo dutinda tugana ku musozo Benie. Hanyuma hari ibibazo rero ujya gutekereza, wumva wabaza mushumba ni muhura uvuga iki kibazo iki n'iki, numva nta kimubaza duhoye. Ni byinshi ariko reka dufate nka bitatu wenda cyangwa bine by'ingenzi biruta ibindi, wenda wumva ushaka umubaza hanyuma dusoze. Urakoze ku kibazo cyiza mbashije, kino kibazo ndakishimiye cyane. Nkunda kubaza ba role model. Ikibazo cya mbere namubaza, nawe ndabizi yaratangiye agenda akura, nababaza ese nawe ugira role model umuntu wigiraho? Bo, reka we nasubize icyo ngicyo. Hari n'abandi bajya bakimbaza, yewe natangiye ndi mukuru,
kuko nakijwe mfite imyaka 25 nda ahantu hatari n'abarokore benshi kuburyo rero kubona umuntu undusha imyaka undusha na experience hari n'ahantu ho muri miliyo itarimo n'abarokore nta ururu modo nigeze ngira icyo gihe ariko nagize baruru modo bakuri naguraga ibitabo bya biligramu yari umuvuga butumwa ukomeye cyane nkagura ibitabo mbese iyo nabonaga ibitabo by'abakozi b'Imana bamaze kubaka izina kandi barangije neza ibwo ari abakozi b'Imana batangira akazamuka akanyura mu ijuru nkakibona umwe ukamubura akarangiza nabi ariko nabo nabigiragaho ko no muri bibiliya barahari ntangira kurebera kuri abo ngabo nabo muri bibiliya cyane cyane none nakuye baro modo kwigira kuri wa Mose ngira umusore nakundaga kureba ba Yosefu ba Danieli ba Dawidi abantu bagendanye n'Imana ari abasore njya mbwira abantu ntigiye ninjye n'umukiro kugeza bukuru nzarangiza nka Samweli wasezeye akabwira abantu ati rwose muze munshinje niba hari uwo natwaye indogobe zijye nyirishye niba hari uwo natwariye umugore sije nihanye bose bamanika bako kuravuga ati rwose hanyuma arangira agenda kuri nayo tira amahantu huzuye umwuka abantu bajyayo bakabona imbaraga ukumva kuri buri kigero ugezeho hari abantu bamaze kugaragaza ko bemewe n'Imana wigiraho ariko ubu ngubu giye ubundi uru modo giye nigira ku bantu bose buri muntu wese duhuye mwigiraho ikintu urakaza cyane yego sindi kibazo nababaza ese ni izihe mbogamizi cyangwa inzitizi wahuye nazo uri kuzamuka mbese uri mu ijambo ry'Imana umubwiriza butumwa iki ni ikibazo cyiza nuko nkibajijwe n'umwana ariko imbogamizi za mbere ziba muri jyewe kuko buriya iyo utangiye gukizwa uri mukuru utangira kwibonamo ibyaha ukajya ubona imitekerereze mibi ukabona ibyifuzo bidahuye n'ijambo ry'Imana so intambara ya mbere ibi yo kuringaniza ubuzima bwawe kuki Imana ivuga yewe ni nacyo kintu cya mbere mbona kinakomeye kuruta ibindi kuko iby'abandi bakora hanze ntacyo bizantwara yewe nimba ngenda ndinganiye neza n'iby'Imana yavuze ubuzima bwanjye nkabo imitekerereze yanjye imikorere yanjye imiyoboro yanjye nkayihuza n'ijambo ry'Imana n'isi yose yanyanga n'isi yose yandwanya mba nzi ngo ubu ngubu ngiye ndi ku murongo mwiza so iyo niyo ntambara ya mbere niyo muri jyewe ni ukurwana na jyewe ubwanjye na kamere yanjye y'ibyaha ariko nk'uyu ntashobora kubyumva kuko aracyari umwana nta kamere y'ibyaha ashobora ariko buriya nawe ashobora kuyumva hariye ashobora kwicara kumva yarya isukari bataye imuhaye kumva abandi bana bakaba bamutera umujinya kumva yabatuka n'utundi buriya kamere yo ni kamere nubwo umureba avuga ubutumwa buriya nk'akandi kana kamututse ashobora kugasubiza cyangwa se akirirwa babaye agakomereka kuko donc intambara ya mbere iba muri twebwe imbere intambara ya kabiri nanone iri kuri jyewe ni ya indi ya discipline navugaga gushobora kuguma muri icyo kintu cyo kumva Imana ikubona kuko ni nacyo kizakurinda ibyaha ukamenya ngo aho ndi hose Imana irandeba naba ndi mu gihugu banzi naba ndaho batanzi kubanza kwimenyereza donc icyo kintu cyo nita mu cyongereza practice of the presence of God guhinga muri wowe amaso y'Imana ukajya wumva aho uri hose Imana ikureba ukavuga ngo byari byose aho ndi hose Imana irandeba icya mbere bikurinda ubwoba ukavuze ngo ibi nta kibazo kiri mu bwo Imana indeba icya kabiri bikurinda ibyaha kuko abantu benshi baravuga ngo nta muntu ndeba akibagirwa ko Imana imureba kuko ijisho ry'Imana ndiryo rikubuza gukora ibyaha icya gatatu ukamenya ngo sinzabura inama kuko Imana indi hafi Imana yabwiye muri Yesaya iravuga ngo nugera mu mayira abiri ngo uzumve ijwi riguturutse inyuma rikubwira ngo iyi niyo nzira bari inyuma so kwimenyereza iyo presence y'Imana muri wowe ukitoza urumva rero ibyo ngibyo ubundi abantu benshi batangira kubwira ngo ibibazo nahuye nabyo ngo nabantu ngo bandwanya ngo nabantu ngo bagira gute
biriya ntacyo bishobora kugutwara wakoze ibi bibiri urabibona gusa ukabigenda hejuru nk'uko Yesu yagendaga hejuru y'imirawa yavuga ngo iyi ni imirawa ngiye kuyigenda hejuru kuko ndi hamwe na Yesu nta kibazo ariko ntibibuza yuko babara ubwo ibindi bituruka hanze noneho hari intambara zo mu murimo uyuwe ntiyabyumva aracyari umwana reka nene no kuzimubwira ataza gucika intege akavuga ati numvise pastor arambwira yuko imbere nzahura n'intambara buriya hari umusaza yakundaga kwigisha yari umukigaho muri wikabare yitwaga zari bugera avuga ngo buri impamvu umuntu wese yavutse ngo ikintu cy'ambere akora ngo ararira ngo ava mu nda hari hashyushye hasusurutse ngo yakubita ngo agasanga imbere ngo hari icyapa cyanditseho ngo ikaze ku isi aho abantu barwara bagapfa aho abantu bakena aho abantu basunza aho abantu bakubeshyira aho abantu bakwanga umuntu ngo akabiri ngo akubita akarira buriya rero ibyo ngibyo buri muntu wese ibyo byo biba birihariye hirya mu isi iyo watunganije ibya mbere ibyo rero icyo ngicyo wenda nukuru bizi yuko icyo cyapa cy'isi gihari nuhura nacyo ntibizagutungura ariko uracyari umwana ariko niyo kujya muri byinshi bitaguca intege kindi k'imbogamizi nyine ari wowe zawe izikomeye nizo muri jyewe iyo watsinze izo muri wowe izo hanze zo rwose uzirya nk'ubugari ikibazo cya gatatu niye nama mwagira abana nkanjye n'ababyeyi badakunda kugaragaza impano z'abana babo umubyeyi akabwira umwana ati ceceka aho ngaho rwose aho ugeze aho ngaho utazasiga mu Rwanda bakaba barakuguruka ngo kureba uri kuguruka hariya ati uba uzi gute niba nawe batazakujyana niyo nama wagira abo babyeyi n'abana badakunda kugaragaza impano yabo pe bagera imbere y'abantu ugasanga bafite isoni ako bagera ahantu mwihishe akisanzura akavuga hajya umuntu umureba gato akarangara mbese akagira amasoni niye namwa wabagira amasoni yo nawe umunsi wagushyize kuri stade uzayagira twese twarahanyuze amasoni burya amasoni yo ntacyo atwaye icyangombwa ni ukuvuga ngo ke hari umuhamagaro mfite hano amaso y'abantu ntacyo ari buntware mfite iby'imana yantumye kubabwira reka mbibabwire ariko ibijyanye n'ababyeyi n'abana nari nigeze kubivugaho gutera abana umwete wo kwishakamo impano zawo no kuzishyira ahagaragara ariko cyane cyane kugira umwete wo kuzirera umwana ukamutoza gusenga umwana ukamutoza gusoma bibiliya ariko akagasanga nawe uyisoma ntumubwire ngo ujye usoma bibiliya kandi atakubona uyisoma nk'iwanjye kuva maze imyaka 31 n'umwe ndongoye nta munsi nzi twaryamye iwacu tudasomye bibiliya bikubwira ngo abana bacu bavuka bazi ko gusoma bibiliya ari umuco w'abantu basenga imana tugura igitabo cyitwa umusomyi kuko cyo kiguha ibyo usoma buri munsi na bya bindi byitwa ngo birakomeye byo mu barewi na bya bindi byo mu ngoma ya mbere biba birimo amasekuruza iyo ari byo batondetse turabisoma wenda nkabafasha kubyumva kandi si ukuvuga ko bose bazaba bavuga butumwa oya mfitemo ibyo bize ni ibintu bitandukanye nta ariko bibiliya barayizi bansanze nyisoma rero nguyu nguyu kugira ngo uzamubwire ngo ujye usoma bibiliya ntange ubwanjye yagombye kubanza akabona nyisoma nkajya mbimutoza abona mbikora kuko iyo urimo gutoza umuntu ibintu udakora abana ariko biriya bintu ambwira ngo mbikore kuki batabikora ni ukuvuga ngo ari igihe agera akabibona nk'igihano uri kumuha ahubwo kubera ko utabikora ukabona ari nk'agahato ariko iyo ari impano warabimwe mwarabyumvikanyeho ukamubwira uti ngiye kukorera mu mpano yawe kuko nigeze kwigisha abanyeshuri nabatozaga kumenya bibiliya nkajya mbaho ibice byo gusoma hagati y'ibyumweru bibiri bagashyira na hano ku rusengero dufite n'udutabo tumenyereza abakristo gusoma bibiliya rwose intensive no kuyikunda ibyo rero byo niyo wabimubwira wenda utanabikora yavuga ati ibyo rero byose ba antereneri b'amakipe ntabwo baba ari abakinnyi ariko abakinnyi barabo bakavuga ati uyu ni coach ibyo arimo kumbwira ni ukugira ngo mbe umukinnyi mwiza ubwo rero n'uyu nguyu ushobora kumutoza ukamutoza gusenga ukamutoza gusoma bibiliya impano ze zikazamuka zigakura Benie uraryohewe hari ikindi wari usigaranye hari ikindi wari usigaranye ni ikindi kimwe nzakigirira amatsiko cyane hari ukuntu ubona umuntu
agenda ari umukire pe ariko ugasanga ahaba nuko akora bitaba bimuhesheje amahoro icyo kibazo njya umukire ntacyo abuze ariko harabura ikintu kimwe agakiza aragafite ariko hari ikintu kibura banyene kumenya agakiza aragafite ajya mu rusengero buri munsi akora amasengesho yo kwiriza kugira ngo basi abone uko yigenza ariko zarabuze ni umukire ako icyo kibazo ndashaka kukimenya ni iki kiba kibura ku muntu w'umukire afite agakiza akora ikintu abayumva abura mu mubiri we nawe ari umukire gusa burya nuko wenda abakire ari bo twibandaho kandi kubera ko wenda iby'isaba yabibonye ukavuga se uriya muntu abuzwa n'iki kunezerwa ko iby'isaba bifite ariko buriya abantu benshi koko ajya mu masengesho akajya no mu rusengero akaba afite n'amafaranga ariko adafite Yesu kuko biriya byose bavuze ashobora kubikora nta Yesu afite akaba bikora gusa kuko yabonye babikora yewe mbibonera hano mu bantu benshi mpura nabo baza muri counseling igira ngo mwasanze hari nabo nari mfite imbere yanyu umugore yicaranda akakubwira ati umugabo wanjye turasengana atari ku bungubu anca inyuma kaze we akaza afite amatsiko yo kumenya ngo bishoboka bite ko umuntu asenga ndetse rimwe na rimwe akanabwiriza agahindukira agahemukira umugore agasamba ibyo rero bikubwira ngo uyu muntu nta Yesu afite aramuvuga gusa nk'uko mvuga Rwabugiri nkavuga ba Ruganzu bayoboye u Rwanda kera ariko ntabwo afite Yesu ko amaso ya Yesu niyo abuze umuntu gukora ibyaha kugendana na Yesu nibyo bituma umuntu agira umutekano akavuga ati niyo isi yakwihindukiza ikagira gutari kugira ifite Yesu rero niho ikibazo kiri abo bakire bawe basenga bakiriza ariko ukabona hari ibyo wabuze burya wabuze Yesu kuko Yesu ni utanga amahoro ntabwo amahoro atangwa no gusenga ntabwo amahoro atangwa n'idini hari abantu badafite Yesu ariko bafite idini nyinshi niho ni icyo kibazo sinzi ariko wose ko myaka yawe gushobora kubyumva kuko gukurira mu babyeyi bakijijwe ari byo ujya wumva ukababaza bakagusubiza icyo bagusubiza bacyumvira nacyo ugasobanuza bakakigusobanurira mu buryo bwumvikana umuntu yashobora kumva yego hanyuma Benie uranezerewe rero urashubijwe ibibazo hanyuma ni iki wigiye kuri Pastor RUTAYISIRE ukimubona bwa mbere haba kuri YouTube nko twatubwiye kutu video ukumva icyo kintu umubonye hura gikunze nawe nukura wenda uzakigana cyangwa uzaba nkacyo ya murakoze ikintu umukundira nyine ikintu namwigiyeho avuga ibintu byumvikana kandi muri iki gihe nyine ikinyarwanda gisigaye kigora abantu ugasanga bavuze ikinyarwanda twaba ikintu ikinyarwanda nicyo gihe ariko we aravuga ukabyumva kandi ukabona avuze atuje atavuye ahantu ariko ukumva ibintu urabyumvise neza mbese utahanye message kuri wowe hari message utaha yego pasi ndabona mumeze nk'abatunguwe n'ubwa mbere mu byumvise mutunguwe n'iki kujya yewe ari umuntu mukuru bimbwiye nabyumva kuko ari ukumva n'umwana w'imyaka 8 ariko jyewe ibyo wenda reka mubwire iyo secret ibanga ryabyo jye kuva kera nkunda koroshya ibintu kandi iyo mvuze koroshya ibintu ni byose ni imvugo hari igihe umuntu aza akavuga ibintu bihambaye bihanitse ntabihuze n'ubuzima bwa buri munsi ngo wumve ari ibintu ukavuga ari ibintu ndumva byumvikana ni ibintu bya buri munsi bya uriya ugiye nkunda ubukristo bufite ibirenge bukandagiye hasi bugenda wavuga ibintu ukabivuga bisobanutse bitondetse neza ariko binafatika atari bya bindi nyine biba biri hejuru bihuhira hejuru wavuga ukinangaje nuko n'umwana w'imyaka 8 ashobora kubyumva ariko ubundi n'abakuru bajya babimbwira ngo uko abivuze nkavuga ariko buriya secret
yewe buriya iyo ndimo niyo ndimo gutanga ikiganiro nk'iki buriya unateze namatwi iyo nsenga niyo ngiye kubwiriza nkunze kubwira imana nk'abantu bari mu mwuka wera nge ngiye kuvuga usemurira abantu niyo mpamvu ashobora gusemurira umwana w'imyaka 8 akumva arabyumva agasemurira n'umusaza ungana nkanjye akumva arabyumva kandi ngo bishoboka bite ko umwana w'imyaka 8 abyumva n'umusaza akabyumva ni kwa kundi ku munsi wa Pentecote ngo abantu bumvaga intumwa zivuga buri muntu akabyumva mu rurimi rwe uyabyumva mu rurimi rw'abana nkabyumva mu rurimi rw'abasaza mu rurimi rwanjye umwuka akabinterprete buriya ni icyo iyo dependency icyo kintu mbese cyo kwishingikiriza ku mwuka wera uzabyigira mujya kubwiriza ibyo bamuva rero umwuka wera ngiye kuvuga wose murire bari abantu babyumve nk'uko Imana ishaka gye ni ibintu byoroshye ngirona rero ndiko byoroshye ukimukomeza ibintu wenda ukimuye mu bikomeza byoroshye nko kuvuga ko kumva ko uyu murimo si uwacu kandi Imana yaduhaye interprete tutubwira ngo umwuka wera ni uzajya basemurira mwe mujye muvuga umwuka azemeza abantu iby'ibyaha mwe mujye mumvuga umwuka azenda kubyangira basobanura mujye muvuga umwuka azabasobanura nibyenda ko muri ubyo byoroshye gutyo rero naho biva ubwo icyo uzakije ubwo nutangira ungana gutya aho uzajya kungana nanjye waraciye ibintu nkuko bavuga mu mvugo yanyu uyu munsi reka dusoze ikiganiro pastor iyo mbonye umwana muto nk'uyu nguyu bihita bituma ngira ikibazo wenda nababaza nk'umushumba mu nsengero nyinshi cyangwa se mu madini atandukanye hari igikorwa kibaho cyo kugira ama Sunday school aho batoza abana batoya ariko iyo bikurikiranye ubona no kubishyiraho nk'ibi rimwe na rimwe hamwe na hamwe ariko ntagari hose bimeze nk'ibiri statiko ukabona nta mbaraga bishyirwamo uku kudashyiramo imbaraga gushobora kugira izengaruka ku itorero ry'ejo n'ejo bundi bo ingaruka zo turazibona kuko niba usize umwana mu rugo ukigira gusenga agasigara areba televiziyo agasigara kuri telefone nk'uko zisigaye ziriho muri kino gihe ubwo wamuhaye isi iyo igiye kumurera niyo waba udafite ibyo ngibyo iyo umusize mu rugo bivuga ngo biriya bintu nta gaciro kanini wabihaye bivuga ngo ubundi umwana na bibiliya iravuga ngo toza umwana inzira azagenda akiri muto ngo azarinda asaza atarayivamo ahubwo ni ibintu twagombye gushyiraho imbaraga nk'itorero wenda nkwe nk'urugero hanyuma ari na rwo nsorezaho abana nasanze bangana n'uyu nguyu nza hano hano mpamaze imyaka 10 abo nasanze ngana n'uyu ubu niwo baririmba muri korali n'urubyiruko abo nasanze bafite 14 bari mu wa mbere mu wa kabiri muri tronkome ubu nibo bashyigikiye itorero hano barangije university rero bikubwira ngo buriya iyo uretse abana kandi noneho mu Rwanda ho batubwira yuko 54% by'abanyarwanda bari munsi y'imyaka 18 kubwira ngo witaye kuri icyo kigero byaba bivuga ngo ejo uzaba ufite itorero ufite imbaraga ugatoza abana ugatoza ingimbi n'abangavu ugatoza urubyiruko ariko usanga kenshi n'uburyo insengero zacu zubatse zubakiwe abantu bakuru ntabwo bateganije aha abana si ukuvuga ngo ni hahandi ngo bagende oya aha abana wagombye kwashyiramo ibintu bihuye n'ikigero cy'abana urabona nk'aka kana uko kicaye urabona n'amaguru ntafashe hasi bikubwira ngo iyi ntebe si iyi ntiyateganyijwe mbere iyi ntiyateganyijwe ndongo bikubwira ngo hano iyi ntebe ntabwo ari iyi wagombye gushaka intebe yicaraho akumva nawe yegamye ameze neza atitendetse mu kirere wagombye kumushakira ahantu niba ari umwana w'imyaka 5-6 babandi baba bakigira kugushushanya kugukata ashushanya wagombye kumushakira n'ibitabo biri illustre birimo inkuru zoroshye kuzumva zitarimo imikara y'akabayonga zitarimo noneho ku buryo umwana abisoma akumva biramuryoheye biteguye neza n'umwarimu ugiye kumwigisha akenshi usanga abo duha kujya kwigisha Sunday school mbese cordo dimanche ni ba bandi mbese badukiza abana kugira ngo yo kubuza abantu bakuru kumva ijambo ry'Imana ariko ubundi byagombye guhabwa imbaraga nk'ubu hano uru rusengero turwubaka mu minsi iri imbere n'uzu uzasanga sisitemu zaho zose zikoze ku buryo buhuye na buri kigero dufite aho ingimbi zigira dufite aho Sunday school izajya yinjira kandi dushyiremo n'ibikoresho bihuye nako tubashakire n'ibyangombwa byose bituma rwose abantu biga noneho n'abarimu batozwe n'ibikoresho bize urumva rero ni urugendo rurerure Imana ibaha umugisha reka dusoreze wenda ku nama mushobora gutanga muragira inama ababyeyi be ariko hari izo mwakabagiriye wenda bitari kuri kamera impamvu hari izo nifuza ko mubagira murareba za zindi zishobora no kumvwa n'abandi bantu babyeyi badukurikiye bafite abana bameze nk'uyu zaba ziri rusange
mwabagira wenda nk'umufite umwana ese abigenza ate kugira ngo uyu mwana azatange umusaruro mu itorero ry'Imana ndetse no mu bwami bw'Imana ya mbere toza umwana gukunda Imana kandi mu buryo bufatika toza umwana kugendana na Yesu kwari je dutoza abana gusenga kwambwira ngo gihumiriza ngo ufate mu gahanga ngo boya ngo mutoze kumva presence y'Imana kuko nuko ubu niba nshobora kwicara nawe kumva presence yanjye akambona n'Imana ushobora kuyumva mu mwuka niyo wa uri umwana muto anze umutoze kugendana na Yesu icyo gusa kuko niho byose bizava umutoze gukorana n'umwuka umutoze gutyaza impano ye gusoma bibiliya mu buryo bw'amagambo yoroshye nk'ubu afashe inkuru zo muri bibiliya ashobora kuzisoma amazi tuse wasomye hehe uri muramumenyereza gukunda bibiliya hari ibica azasoma yumva atabyumva cyane cyane nko mu isezerano rishya ziriya nzandiko zimwe na zimwe rwose ntacyo yabyumva ariko nasoma isezerano rya kera ziriya nkuru n'umufasha kuzimenyera azakura bibiliya yarayimenyereye hanyuma n'umwe kumutera umwete wo kuvuga ngo ubwo Imana yakuremye igufitiye umugambi hari imirimo myiza yiteguriye kera ngo uzayigenderemo buri mubyeyi wese ibyo yagombye kubikora cyane cyane niba yubaha Imana nta n'izindi nama zirenze izo nizo nshobora gutanga Benie uranezerewe yego ndanezerewe hari ikintu nari nibagiwe yego uriya ngira abarumodo benshi najya mvuga namubonye muri Rwanda shima Imana muri icyo kiganiro naramubonye mbonamo n'undi murongodo wanjye bari kumwe biranshimisha cyane bituma nanongeraho ngo ahubwo reka mukunde kurushaho rero hari ikindi kibazo mfite hari ko akundi nyine mu Rwanda njya mbona mu bindi bihugu bagira ukuntu bakora talent z'abana bakabashyira kuri tele bakagaragaza impano zabo ariko hano mu Rwanda nta mwana wafata tele ngo ahangare imbere y'abantu nko mu rusengero example ngo abwirize abantu gutya ibyo byo rwose nta n'ibihari niba umwana afite impano yo kuririmba mutegure igiterane ahagaye imbere y'abantu apana y'amarushanwa ngo uyu ngo natsinda ngo turamuhemba ngo mutegure mbese abana bagaragaze n'izo bungutseho muzimenye ndashaka kumenya ni iki kibura kugira ngo ntuhangayike buriya birimo biraza mwabanjirije kuri YouTube ejo uzibona kuri Authentic TV ubundi ubibone kuri RBA ihangane ho gatoya ibyo ntibizaguhangayike aho Imana izakugeza niyihaze sibyo yego reka dusoze ikiganiro cyacu Pastor ndabashimiye ngiye by'umwihariko ko mwemeye kwakira umwana muto wifuje guhura namwe n'umugisha kuri we kandi nanjye biranejeje kuko yahoraga binsaba nkumva ni deni cyanze n'umwenda murimo ariko ndabashimiye cyane ko mwaduhaye umwanya mukamwakira hari inama mugiriye hari inama mutanzi haba kuri we no kubadukurikiye hanyuma mbere yuko dusoza nifuza ko mu mwaturaho umugisha wa gishumba cyangwa se ubundi buryo nk'umushumba yahuye n'umwana muto amagambo mwamwaturaho ibyo mumwifuriza mu rugendo rwe ruzaza rw'ejo n'ejo bundi azaza hanyuma dusoze ya reka dusenge turagushimye mwamana yacu umunezero guhura n'umwana nk'uyu nguyu ufite amatsiko ufite impano ukunda kugukorera murambitse ibiganza musengera ngo imbaraga z'umwuka wawe yarazimuzeho kuvangana gutya cyambere umushyireho uburinzi bwawe umurinde uburwayi umurinde kurangara umurinde imitego ya satani umurinde abagome umurinde abarozi umurinde ibyaha by'uburyo bwose satani ajya ateza uzamuhe gukura gororotse uzamuhe gukura gushaka kugira ngo asohoze umuhamagaro we kandi amusengeye ngo impano ye ikomeze izamuke umuhe kukumenya umwihishurire birenze ibingibi kandi uko gukomeye kubana kugira ngo azasohoze umuhamagaro we mu buryo bunezeza umutima wawe si uyu nsengeye wenyine ndasengera n'abandi bangana nawe ndasengera n'urundi rubyiruko abana batoya ab'ingimbi n'abangavu ab'urubyiruko muri ino myaka turimo hagurutse benshi bafite impano zawe bazakora umurimo wawe igihe tuzaba twaragiye bazasigara n'inshuro ebyiri z'umwuka wari uturiho
ntibazagendere mu mbaraga ziri munsi zacu. Ikiganza cyawe gikomeye kibe kubana nk'aba isengeye uyu nguyu usengera n'abandi bagenzi be bafite impano nk'izi ngizi. Musabe umugisha, umuhe umugisha kandi umuhe mwinshi. Ahesha izina ryawe icyubahiro, anezeza ababyeyi, abishema ry'umuryango, kandi ahesha abantu bose umugisha kubw'umurimo wawe. Mu izina rya Mwami wacu Yesu Kristo. Amen. Amen. Akoze cyane mwese, reka mbashimire Imana ibamugisha. Benie. Karame. Yego. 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 Yego